ndumva mbona ndumva baraje muri 2008 2008 niho baje nyine baje ndumva ari nk'abana bari nk'abandi bavuye mu Rwanda so turabakira nk'uko ni umuco usanzwe uhari muri abihugu yu hari abantu baje batuya baturutse mu gihugu cy'iwanyu baza basanga abo bahasanze nyine bakuru barabakira bakabafasha muri byose bakabafasha mu rwego rwo kwiadapta nyine no kwistara muri icyo gihugu none no muri universite babajemo ni muri urwo rwego runange baje nibyo bahasanze kuko njye nari maze igihe rero byari ngombwa ko asubira mu Rwanda ndumva naravuganye n'ababyeyi biwe nibo bohereje itike ubundi dukora ibishoboka tumwohereza indege nyine agataha nyuma y'icyo gihe rero atashye ntabwo rwose nari mperutse amakuru nyumvise ejo bundi rwose abantu bambwiye bati hari umuntu ariko wagize ibibazo isendamuzi rwose isendamuzi ko nawe yize mu Rusiya yize ahantu bita Odessa ni muri Ukraine ubu ngubu ahantu kuri Mer Noire rwose arahari umugabo wifashije cyane umudamu we mbo icyo gihe muri 2009 nyine mbonye bigenze gutyo nta kindi nahise numva cyagomba gukorwa uretse gukora kuko umuntu ashoboye kugira ngo agaruke kuko iyo bitaba ibyo ngibyo rwose ntabwo byari kuvamo kuri we ashobora no kuhagwa rwose kuko muri abihugu harakonja cyane muri periode y'imbeho ryo yayivereye cyane cyane hariya mu Rusiya ibikaze cyane urumva nibwo maregere nubwo hari za shofaje n'iki ntibibuza ko abantu bapfa rero udafite aho uba udafite uko umeze ntago hari naho umurese ntago ushobora kubaho umurese ugize amahirwe wakika nka ivere y'umwaka umwe ariko wa kabiri ntago wayirokoka Reka tubasuhuze kandi tubahe ikaze cyane mwese mudukurikira mu biganiro bitandukanye bya buri munsi rekamo ikaze abantu bari mu Rwanda mu bice bitandukanye by'u Rwanda n'abari hakurya y'inkiko cyangwa se imbibi z'u Rwanda muri za diaspora zitandukanye mwese turabashimiye ni Jado tuyishimiye ugiye kuyobora ikiganiro cyacu cy'uyu munsi uyu munsi dufite umutumirwa w'ingenzi cyane mpamvu mvuze ko ari uw'ingenzi cyane ndabihuza n'ikiganiro tumaze iminsi dukoze cy'umusore witwa Bona wavuye muri Lasha cyangwa se wize muri Lasha akaza kugira ibibazo bitandukanye by'ubuzima akaba ari mu buzima bukomeye butoroshye uyu munsi turi kuvuga ngo turi kumutabariza yaba inzego za leta zitandukanye yaba abaturage bakunda ibiganiro byacu badukurikira baduhe ibitekerezo bitandukanye kugira ngo tube ko Bona twamugarura mu buzima bwiza mu kiganiro twagiranye ubushize rero yagiye agaruka cyane ku mugabo wamufashije yasanze mu gihugu cy'Uburusiya muri Lasha Dr. Fideli uyu munsi niwe turi kumwe turakwakire kuri Iris TV. Murakoze Jado. Muraho neza murakomeye. Turaho turakomeye. Bashimye Imana. Yes. Hanyuma niwe tugiye kuganira rero ngira ngo Dr. Fideli yafashije cyane Bona ubwo yamusaganga mu Rusiya ndetse mu kiganiro yabyo twagiranye nyuma ya kamera no muri kamera akomeje kugenda avuga Dr. Fideli turi mu mubona ni tugira amahirwe ikiganiro kikamugeraho muzamudushakize tuganire twagize amahirwe rero turakubona uyu munsi tugiye kuganira byinshi bitandukanye ari amakuru y'ubuduhe wenda make ya ku buzima bwa Bona wadusangize n'ubuzima muri rusange muri biriya bihugu ariko mbere ya byose nago umwanya ukabanza ukibwira abadukurikiye mu buryo urambuye imirimo mushinzwe muri iyi minsi aho muri kubarizwa byose mu buryo bwimbitse yego murakoze ubundi nyine nk'uko bivuze nitwa Mutembereze Fidel ubundi nkora akazi k'ubwarimu nkora muri Universite y'u Rwanda ishami rya Huye muri Departement y'iby'ubukungu cyangwa aba nishimiye rero kuba na namwe muri kano kanya ubwo turaza kuganira nyine
byinshi birambuye. Yes. Hanyuma titre yanyu ubu ngubu ni ihe? Bo, ubundi nyine nize ko uri docteur. Nakomeje nambwiye ati ni docteur ariko niwe witwibwiye. Yego nize by'ubukungu nageze kuri urwo rwa doktora. Oh. Wikwiye muri Russia? Yego. Titre yose nayize mu Russia. Yaba bachelor degree, yaba masters, na PhD. Oh, wow. Navuga ngo amashuri yo hasi yo wayize hehe? Niza secondary. Muri primary nize ahantu bita kuri Sainte Famille, secondary niga nita muri Apakope. Niyo ni amashuri akomeye azwi hano mu Rwanda. Yes, hanyuma rero tugiye kungurana ibitekerezo. Ubona bwa mbere ikiganiro cya Bona. Umubonye ute muhamagara ryari mbese? Bo, ubundi ndumva Bona ndumva baraje muri 2008 2008 niho baje nyine baje ndumva ari nk'abana bari nk'abandi bavuye mu Rwanda so turabakira nk'uko ni umuco usanzwe uhari muri abihugu iyo hari abantu baje batuya baturutse mu gihugu cy'iwanyu baza basanga abo bahasanze nyine bakuru barabakira bakabafasha muri byose bakabafasha mu rwego rwo kwiadapta nyine no kwistara muri icyo gihugu none no muri universite babaje ni muri urwo rwego runange baje nyine bahasanze kuko njye nari maze igihe iyo nyine ndabafasha nk'uko byari inshingano ndabafasha nk'uko nari nshoboye ubwo rero muri 2009 hari kuko ya Bona ndumva yareze umwaka umwe nawe utuzuye tutanuzuye neza kuko nyine ageze agira ibibazo biba ngombwa ko by'amasomo yahagarara asubira mu Rwanda ngagaruka mu Rwanda hari Bona tuganira uburyo yagushimaga uburyo mufashije bisa nk'aho ari umubano wihariye mwagiranye wenda turaza kugenda tubyaguraza kutubwira uburyo cy'imbaraga wakoresheje kugira ngo Bona agaruke uburyo wamubonye bwa mbere navuga ko ataragira uburwa cya strata umurongo uburyo yarabonaga uburyo wamubonaga ndetse n'uburyo uri kumubona ubu ngubu n'uburyo wamwakiriye byose urazanye kugenda ubituganiriza ariko noneho reka tugaruke personally wowe ubundi ujya muri Russia hari mu mwaka nagiye kera nagiye mu Rusiya muri 1991 ni kera cyane 1991 niho nagiyeyo nyine iyo ugeze iriya nyine hari umwaka unyuramo bita faculté préparatoire yavuze no mu Kirusi nyine mu Kirusi babivuga gute nari uko yabivuze ndumva bijya gusa nk'uko yabivuze Patikata vite ni prepare. Fakulte preparatoire. Ikirusi ariko nyuma y'ikirusi biga hari n'amasomo makeya nk'atatu cyangwa ni mwiga ajyanye ari n'iby'umwiga muzika ko ndibuka ko nk'atatu twize imibare twiga geography twiga na economy mu gihe muri uwo mwaka murimo wa faculté préparatoire baba batubategura nyine ikirusi ururimi akanandi masomo make ya mwiga ajyananye n'ibyo muzika icyo gihe ujya ubwo yari urugiye kuri Bruce Leta cyangwa urugiye yes nanjye kuri Bruce Leta senda nari mwe niho twagiye twiga umwaka umwe nyine hanyuma turangije twiga imyuga indi myaka ine ya bachelor icyo gihe kugira ngo ujye mu bihugu igihugu nk'Uburusiya ukorayo gukomeza amashuri urangiza segonderi kubona buse byasabaga iki wabaga uri umunyeshuri uri kuri uru rwego kera bo sisiteme yari isanzwe izwi warapurayinga nk'uwagira nk'umu wa gatanu segonderi hari amaforomero ye bazaga bakabaha mukuzuza hanyuma mukazategereza icyo gihe ndabyibuka bajyaga bivuga no muri radiyo bavugaga amazina y'abantu nk'itangazo ministere edikasiyo iramenyesha abana ko babonye buruse zo kujya hanana ariko byagenderaga nini mwabaga n'umuntu muri nk'abanyeshuri batopinze mu gihugu baje mu myanya y'imbere
ubundi rwose byo hagendaga ku manota niki ariko nyine nihabaragamo ni byanyura ku ruhande gutyo ariko muri rusange niko byagendaga kuko abantu baraplayingaga kuri ngugo baplayinga muri heke cyangwa muri rembo binyura muri heke hari njye ariko njya gusura muri PhD na ndabari muri Sifar bitaga Sifar icyo gikera so niko urebye bya kumera kimwe impaku yo habonye buruse bo abanyeshuri applyinga muri heke bwo kugira ngo ugere kuri iyo level ya wize imyaka ingahe ngo nize imyaka ine abacuru hanyuma kongera n'umwe nyine wa gatanu wa Pacific ndaje nongeye indi ibiri ya masters ibibaye irindwi ngoro nge nageje muri narangije masters mu 98 hanyuma njya no muri PhD urayitangira umwaka umwe mbona birakomeye kuko muri PhD nabonye hasabaga yuko ufite finanso ufite ubushobozi bw'amafaranga n'iki kandi cyo gihe nari nagiye muri nyine muri iyo PhD nta finanso mafite nta buruse nsa n'ubihagarika maze n'igihe kinini naza no mu Rwanda ndabareka nze nsubire mu Rwanda ngiyo ndebe uko byifashe nibwo nabaye mbihagaritse ngasa ugaruka mu Rwanda ntabwo byatinze rwose nibwo nahise njya ku mwarimu muri kaminuza y'u Rwanda bivuze ngo yitangiyemo ahagana muri 1999 gutyo 1999 rwose ndivuga ni itariki 15 z'ukwa 10 1999 esuko kaminuza imazemo igihe kinini imyaka irenga 20 ndanjye ndigisha nyuma yaho rero 2004 bwa 12 nibwo nasubiye mu Rusiya kujya gukora PhD ya PhD mujya kwisukura ubushobozi butangiye kuboneka ntangira bundi bushyashya ngera kuri buruse ya leta noneho ufite buruse ya leta icyo gihe rwose byambere n'amahire kuko ntabwo nagenda ngo mare imyaka ingahe yose itanu nagenda nkamara amezi 6-7 nangiza nkagaruka nkanigisha mu Rwanda ugakomeza akazi ugasubira ugakomeza n'amasomo ukora akazi nangiza nkaniga nyine bisanga akora n'ubushakashatsi sibyo narabikoze kugeza muri 2010 imyaka ine yose n'itanu gutya ubwo mpise mbyumva ko ari nayo myaka y'isihurirana no guhura kwa Bona turibuze kugarukaho mu kanya ugashize tubwiye ukuntu nko gutangira PhD ibintu bushobozi byari bigoye n'iki mpita nibaza ese nk'umugiye mwigaga nta buryo bwo kubona akazi kubera ko ubushize tuganira na Bona uburyo ajya atubwira ati nta munyafurika bahaga akazi ese niko byari bimeze koko ntabwo yamaze akanya gatoya ntabwo abashe kubona amakuru ahagije njyewe kwari muri egisipiriyanse ibyo ndanyuzemo urumva twagiye iriya kwiga urabona 1990 intambara yari itangiye ko byo ntarangije segonderi twarangije segonderi rwose mu kwezi kwa 6/30 nyuma y'amezi 3 intambara iratangiye ku buryo icyo gihe habaye ane branche ibyo bita ane branche nta mashuri yabaye icyo gihe twaricaye hanyuma ariko nyine intambara iratangiye ku itariki ya mbere z'ukwa 10 hanyuma nyine urumva intambara itangiye kuba byaracitse biki abantu nyine barakangarana n'iki ariko ndumva nk'ukwezi kwa byamaze nk'ukwezi kumwe ibintu bisa n'ibiturutse ibintu by'intambara ibintu byongera gusa n'ibijya mu buryo nacyo cyatumye bishoboka yuko bikunda yuko nyine twaboshe kubona buruse tukagenda rero tugiye tugezeyo icyo twagiye ari IRSS ikigo niko cyitwaga Union de Republique Socialiste Soviétique mu France cyangwa Soviet Union mu cyongereza yari yitwa Alasha
niko yitwaga igihugu yari Union de République Socialiste Soviétique URSS cyangwa USSR twageze ndibuka ko twageze mu kwezi kwa 9 mu kwa 12 Union Soviétique rasenyuka nibwo yasenyutse tumaze amezi atatu yasenyutse tumaze amezi atatu yewe we zuko namwe babo bagiye amateka ababereyeho ani nibwo Ukraine yajyaga ku ruhande rwayo ari Ukraine ubundi zari Republika 15 harimo na Ukraine no zose zibitandukanya igihugu cyare kimwe cyavutsemo ibihugu 15 yewe ariko rero noneho yo bitura bayita Federation de Russie. Donc nayo burigira ama republique ni federale. Nuko no wagira ama republique asanga yi. Ariko akaba donc la Russie akaba ricyo gihugu cyari kingenze cyane cyari kigize cyadominaga RSS. Ugiye ku bushobozi bwacyo territoire ubukungu nibiki nkaho cyari kigize nyine URSS nibwo za Chechenia na za Belarus zahise zigenga Chechenia ariko iri muri Russia burisha wese na nubu ariko yigeze mu bihe byashize yigeze kugira tentative zo gushaka kwigenga no havutse intambara ariko byageze baratsindwa nyine barabyemera baracyari muri nuza ya Russia yes ubwo rero 91 none iyo senyuka rya Union Soviétique ryazanye impinduka zikomeye cyane mu buzima n'imibereho y'abantu ntago ari twebwe abanyamahanga gusa n'abenegihugu byari bimeze nabi cyane ubwo rero nuko twabayo kuva rero mbere aba mbere ya 91 ibyo byavuga byo byari byo byari bigoye kuba yuko abanyamahanga bashobora kubona akazi kuko nta amasosiyete privé yabagaho ibintu byose byari bya leta nta bintu by'akazi ashobora kuba wabona bose warota ariko twebwe kuva 1991 ko ekonomi yarahindutse ubuyobozi burahinduka imiyoborere n'imibereho y'abantu irahinduka utuntu initiative privé abantu bikora ku giti cyabo baratangiye baravuka nge nakubwira rwose yuko experience nakoze nagize kuvure 92 kugeza 99 njewe nayibeshejeho rwose akoraga imirimo ikagutunga yambeje imirimo kumbona nta kintu nta murimo ntakoze ngewe ubwo umwe mu mirimo wakoraga mwakoraga ari yo n'ubwo bayita fakene zobo ari ku mbarumane ari ku museriveri ari ku mbese ishoboka yose ari gusiga irange ari ku byose bishoboka agafaranga ko kubaho ariko byamfashije kubaho rwose iruburuka ribona rwose n'amadolari twarabonaga twebwe n'amadolari yarakoraga burya mu bihariya cyane twabayeho rwose twibeshaho tushyira amahirwe tubaho kandi tubasha no kwiga ibyo ngibyo rwose twarabikoze kurinda ngaruka rero ni ukuvuga ngo ubuzima bwahise icyo gihe 91 bwahise buhinduka bituma abantu babasha kubona iyo mirimo ntago opportunity ntago urumva byazaga gahoro gahoro kuko nibo bari bagise n'abakibitangira ntago opportunity yenda zahabaga zari nyinshi ntago zari zagutse cyane nk'izo muri western country kuko urumva bo bari bakibitangira ariko imirimo yarabonekaga rwose yarabonekaga yes kandi n'ubiraboneka pe abantu buri burashe byanga kunze aranye ndikeje ubu ndambwira ko rwose imirimo bayibona iraboneka ubwo rero nge narize nyine buruse nyine cyatumye tujya muri ibyo byose nuko ari mu Rwanda period 92 93 94 yari period mbi cyane mu Rwanda yari mbi cyane uziko hari intambara hari biki yikubitamo na jenoside 94 bigeraho none rwose du perda contact hagati yacu abantu bigaga mu Rusiya n'u Rwanda rwose contact zongeye kuza nko mu za 1996
Ese ubundi muri iyo myaka nta za WhatsApp zabagaho zino oya nta bya WhatsApp nta communication ubundi yagimeze no guhamagarana kuri telefone yari za telefone izi ngizi zo mu biro izirazi za fix wowe iki gihe ufite telefone ko nzi ko abantu benshi batangiye gutunga twajyaga kugira nayo telefone mobile telefone ndumva nayitunze ni 98 hari ubwo avuye mu Rwanda nta telefone urajya kuri aeroport urageza ujya muri Lasha wo kugira muri Lasha kugira ngo ubwire abantu bo mu Rwanda ko wageze ubwo bya nyine wageze kuri ngari telefone zizafix za fix no abantu bavuganiraga cyangwa bakandika ariko ari no kuntu wasanga famiye izina habitewe n'ubushobozi usanga n'ubundi mu miryango yabo benshi batazitunze mu rugo mwe mwari mufite ku buryo communicating na famiye ku ruha ntuza ku baturanyi bajya bafite ku baturanyi ese buye kigeje mwagenaga n'izendege nge nagiye bo mbere nyare ya Eurofloat yazaga mu Rwanda rwose Eurofloat gari ya mukeje ni indege y'abarusiya kompanyi y'abarusiya ariko nyuma y'intambara ya 90 niyongeye kuza ndee nafashe Kenya wezi ngera muri Kenya none from Kenya nibwo nafashe Eurofloat okay aha tugaruke rero kuri ishu cyangwa se ku kibazo cya Bona nekereza ko kuba agufata nk'umuntu w'agaciro nuko bitewe n'uryo wamufashije uryo mwabanye muri Rasha byinshi wagiye umufasha tugiye no kumenyana ngo ni ibiki cyane ko aragushimira cyane mu bundi buryo ariko ari n'amakuru menshi umuziho Bona umubona bwa mbere aguhamaga cyangwa se umwakira muri Rasha wabonaga ari umusoro umeze gute urabona abantu benshi abanyeshuri iyo bagiye kwiga akenshi baba ari abajene hari abana batoya bakirangiza secondaire akazi ubona ari fresh nyine afite amafreshiri kimwe nk'abandi bose yaraje nyine ndabakira nk'uko bisanzwe yaje rwose ari tayari nta kibazo bafasha nk'uko bisanzwe nyine bumva bari bane rwose bari bane akobwa babiri n'abahungu babiri ndabafasha nk'uko bisanzwe amaformalite muri vesta aho ngaho kugira babone amashambure kugira babone inscription ibintu nk'ibyo bigiye bitandukanye niyo nabaga uzi ururimi nabaga nzi aho gukomanga nabaga nzi aho kunyura kuriki ibintu nk'ibyo byose mwari muri mbese yari kuri university imwe ubundi ni muri university imwe rwose niyo mpamvu byaboroheye ngo wasaga nk'aho uri duwaye ubwo nguko kabisa ubundi ari ndi duwaye nyine ni wasaga kuri university afuye mu Rwanda wese yabaga afite contact zawe uretse ko njye ababyeyi ba Bona ubundi urebye nyine cyagaragaraga ari umwana uri tiribira sinzi ukuntu umuntu ariwe ni nk'umukubaganyi niba ariko nabivuga ubwo rero uretse iby'uko nyine nabafashaga yanagera gute ariko ntibyahozaga ko buri muntu wese agira ubuzima bwe bwite nubwo ntabwo nabukurikiranaga umunsi ku wundi yego ku buryo umuntu yaje muri universite ya Prefotrezo noneho aje no hanze uragira ubuzima bwe bwite ku ruhande utagenda ubikurikirana nk'aho uri umuneka cyangwa ugira gute yego ariko hari udukesi tumwe na tumwe najya nkumva nyine ibyo kumva bakampamagara bati umwana byagenze gutya yagiranye ibibazo n'abandi gutyo rero ku by'uburwayi bwe numva nagiye kumva numva gusa ngo mbona bamutwaye muri hopitali psychiatric ntabwo nabashe no kujya kumusura kuko ntabwo yatinzeyo mugenari mu gishakisha amakuru yaho yaba ari n'iki niba yaramaze nk'ibyumweru nka bibiri cyangwa bitatu ntabwo yatinzeyo cyane ariko gusa icyakurikiyeho ni uko iby'amasomo bye byahise bihagarara kubera ubwo burwayi mu rwego rwo mu mutwe nk'uko yabivugaga ariko n'ubusanzwe yari asanzwe atarimo kwiga neza ko yakundaga gusiba ishuri iki byari byaratangiye kuba ikibazo kuko hariya muri Rasha muri sisiteme yabo bajya sisiteme ya semesta kandi iyo semesta ubona amezi ane iyo semesta ni ukuvuga niba mufite amasomo ane ugomba kuyatsinda yose ni ukuvuga ugomba kuba wayatsinze yose kugira ngo ujye muri second semester iyo utayatsinze rero ntabwo second semester ujya nagukomeza urasibira baguha amahirwe yo gusibira byibuze
nyine ugomba gukora ku buryo ubitsinda iyo utabitsinze ntago ubikurikira ntago bikunda okay ubwo ntago yagize amahirwe kugira ngo bikomeze ariko ntago nzi neza niba semester ya mbere yarayitsinze neza none ende ya kabiri akariho biba ikibazo ariko icyo nzi icyo nuko no mu ishuri byaratangiye kuba ikibazo kuba ntabwo yigaga neza yaratangiye kuba ikibazo ku buryo byageze nyine bakanamusezerera ubwo rero byari kumusezerera byari bigiye kuba ikibazo gikomeye cyane nk'uko ndibonigeze gusa n'ubivuga iyo mva yo wajyanywe no kwiga iyo kwiga bitakiriho uhita ubura ibintu bitatu ubura impamvu zituma nyine ubaho uraho ngaho muri rasho uba ntuza doko permit bitu y'umuzika buruse yagufashaga kubaho yagufasha urayiperi nuga perida n'iki na apartment cyangwa ahantu bakugenda ho gutura je nuko ari bitatu bitu perida byose nuga rero kahe no ntukora ntugira gute nubu buzima babo aho uhagaze urumva rero gukubita ibyo bintu bakubitaho nuko yaranarwaye urumva byari bikomeye cyane kuri we pe guperida ibyo bintu kuko ava mu Rwanda kigaragara ari umunyeshuri w'umuhanga nk'uko twagiye tubyumva bivuga cyangwa se na experience nagiye muhabwa n'abandi bantu bakeya wenda nk'umuntu wabikurikiranye wari umukuru kuri we wari nka mukuru we ubona byaratewe n'ubwo burwayi bundi cyangwa se n'izindi ngeso zitari nziza aba yaragiyemo nk'ubusinzi ibintu nk'ibyo muri biriya bihugu usanga hari amavuduka yangiza abana ikintu kigaragara ntabwo ari ubwenge yabuze ahubwo ni kwa kundi abana cyangwa se abasore agenda yagiye kure y'ababyeyi akabura kontorore toko cya gitsure cy'ababyeyi akagira ya toto freedom noneho bigatuma arangara akajya mu bintu bitari ngombwa bitamujyanye niho byatangiriye nyine birangira nabi kuriho iriya ndwara yarwaye igira ihuriro no kuba umuntu yanywa avuduka nyinshi kuko nabuze mbona abantu nabuze mbisoma muri comments hari abantu bize muri rasha n'abandi bantu bashobora kuba bari bafite wenda ubumenyi ku bijyanye n'ubuvuzi n'indwara zo mu mutwe bavuga ati iriya ndwara n'ubundi umuntu agize alukoro nyinshi ikamurenga n'amadepresiyo n'iki birahurirana bikaba bya icyo nzi cyo ntabwo ari na alukoro gusa ni ukuvuga ngo iyo ufashe ibintu byaba ari inyobwa byaba ari ibiyobyabwenge byaba wenda niyo depresiyo ikintu cyose kiremerera ubwonko birangira iyo ubwonko nyine bwaremerewe cyane bwa bastinga so bigahita nyine bitanga biriya efe kuri kese rero kese yabona ntekereza ko bisa nk'icyo ntekereza ko cyamubayeho nyine bwoke ntabwo nigeze ntabwo nasangiye nawe yenda ibintu n'iki kuko njye nagerageje kubyirinda njyewe ndiriya rwose nagerageje kubyirinda uko nari nshoboye uwe kuri kese rero ntago nabihamya ijana ku ijana ko ntago nabihagazeho ngo yenda ngo yanywe imodoka nyinshi ntago twasanye ko bo urumva hagati yanjye nabo harimo diferanse nini uri muri dogitora uri peyeride n'undi ari mu wa mbere akenshi urumva ibintu birahuza ntago aba ari byinshi cyane cyane ko njye nawe nagiye undi muntu w'umukozi wageze no mu kazi nawe nzi ibyanjyanye ari ibiki ubundi nirindaga kujya mu bintu bitari ngombwa gusa icyo nabonye nagiye kumva numva ngo yagiye mu bitaro nyine psychiatric ariko
akaba utuntu tw'utwanteseda nyine cyangwa utuntu twabanjirije aya numva agiranye ibibazo n'abana n'aba bangana yize gute utuntu tw'utubazo dutandukanye nkagenda njya kudukemura gutyo kubarampuruzaga nyine bakambwira bati mbona byagenze gutya ibiki bimeze gutya nkagenda ngiye nyine gukemura umunyarwanda iki ibintu nk'ibyo no kukanywa nyine akayoga yarakanywaga nyine ku bwinshi nako yarakanywaga ariko ntabwo nahamya ijana ku ijana ko ariho byaturutse icyo keretse wenda nk'umuganga hanyuma mukanyangiza ikibazo cy'amatsiko wigisukuru gatoya ko ushobora kuba wari uziranye n'ababyeyi babona kimwe mu bintu wenda nagiye mubaza cyane wese ababyeyi bari aho bameze gute akansuza ati ababyeyi barashaje bimeze gutya na gutya ariko kuba byibuze bo ese ndamuzi rwose ese ndamuzi ko nawe yize mu Rusiya yize ahantu bita Odessa ni muri Ukraine ubu ngubu ahantu kuri Merenoire rwose arahari umugabo wifashije cyane umudamu we nyine ahubwo nacyo nyine nanjye namye nibaza nyine ukuntu byaba byarageze umuhungu ntiyagize ibyo bibazo yego arataha aragaruka ariko nyine nanjye kimwe mu bintu nibaza nyine impamvu byatumye mbona agera hariya nyine aho umva nyine asigara bakamusabiriza nanjye kibazo ndakibaje ntabwo ndabona igisubizo cyacyo pe mbo icyo gihe muri 2009 nyine mbonye bigenze gutyo nta kindi nahise numva cyagomba gukorwa uretse gukora uko umuntu ashoboye kugira ngo agaruke kuko iyo bitaba ibyo ngibyo rwose ntabwo byari kuvamo kuri we ashobora no kuhagwa rwose kuko muri biriya bihugu harakonja cyane muri periode y'imbeho ibyo yayivereye cyane cyane hariya mu Rusiya ibikaze cyane urumva nibwo maregere n'ubwo hari za shofaje n'iki ntibibuza ko abantu bapfa rero udafite aho uba udafite ukumeze ntago hariya naho umurese ushobora kuba umurese ugize amahirwe wakika nka yivere y'umwaka umwe ariko uwa kabiri ntago ntabwo wayirokoka wapi rero byari ngombwa ko asubira mu Rwanda ndumva naravuganye n'ababyeyi biwe nibo bohereje itike ubundi dukora ibishoboka tumwohereza indege nyine agataha nyuma y'icyo gihe rero atashye ntabwo rwose nari mperetse amakuru ye nyumvise ejo bundi rwose abantu bambwiye bati hari umuntu ariko wagize ibibazo wafashije si uwo muntu ninde abantu banyoreza linke nibwo nanjye nabyumvise ndabona amahirwe nicyo gihe namwerukaga rwose hanyuma ubwo noneho birumvikana niba myaka ishobora kugira ngo umuntu yasabwe ntabwo byari amafaranga menshi njye nakunda kugenda muri izi ndege zo muri Asia Emirates nagendagamo Egypt Air na Zanuza na Qatar ziba zihendutse rwose nta kibazo kandi ni indege nziza zigeze neza niba mugejeje kuri airport umunsi ataha mutegera indege yavuga yuko yari arwarenze ariko ndibaza iki gihe umucyure wabonaga ari muri condition kuko tubwira ko yari avuye kwa muganga ari umuntu mbese n'ubu amaze gufatwa n'ubwo burwayi bukomeye ku buryo yumvikanaga ko ashobora kuba n'uburyo yajyamo atabisobanukiye neza cyane ko avuga ko yagize inama agahita ajyana mu ndera condition yamubonaga n'icyo gihe yari imeze ite ariko njyewe ndabyibuka ko urabonaga nta kibazo afite nta bintu bigaragara yuko mvara ukuntu umuntu arwara iyo umuntu agize ikibazo cya deranjuma
umutwe hari gihe ayenda bari nk'umuntu ugira n'amahane ukabona ameze nk'ushaka kurwana cyangwa se ubona mbese muvuma ziri desordono ukuntu nta kintu muri ibyo ngibyo yari afite arakanaga bisanzwe twahurutse ngo tugende tunyure aha tugire gute nta kibazo nta kibazo kidasanzwe nawe afite ikibazo cyabayeho ni kimwe gusa nuko twagiye tugiye kugenda kuri aeroport ugasanga turubona na pasiporo afite nyine hari ahantu hari yayishya hari umuntu yari yayibikije nyine twagiye kumushaka nyine hanyuma tumuhe ibyo yadusabye nyine pasiporo ari dusubiza nubwo aricyo kibazo cyabaye icyo ni cyo nibuka nibwo mu kigihe mwaherukana nicyo gihe rwose namuherukaga ariko se ndumva twageze kubona n'inshuro nk'ebyiri nubwo naramubajije wa muhungu wawe n'iki sinzi ibuka ukuntu yansubije ariko numvaga ntabwo nabyitayeho cyane ntabwo nakurikiranye mu Rwanda ntabwo nakurikiranye ntabwo nakurikiranye ubwo twahuye ngira ngo abantu benshi baramuzi batuye muri Nyamirambo bari hano mu Bigogo birababaje kubona muragize amahirwe nk'ayo atandukanye kwiga gutera imbere azagiye ari umuntu wakabaye agiriye muri gihugu mwese ari n'umuryango ugasanga ugeze kuriya niho uri ku muhanda kandi ari iwabo mu rugo wabifashe gute wowe wabyakiriye ute umaze kubona iyavuga mbo icya mbere uba samatushe ariko hari aho byankuze ahantu kubera ko ibyara byose natwe turi ababyeyi kandi nk'ikiremwa muntu ntabwo wifuza umuntu yifuza undi kuba yagera ahantu nka hariya icyo ni kimwe icya kabiri yatitire rwose umuntu wize mu Burusiya usiga asabiriza buriya iyo wize ahantu cyangwa ufitanye isano n'aho hantu hari icyo uhuriyeho ntabwo uba wifuza buriya ni nk'uko ni urugero ni nk'uko naguha ni nk'uko buriya waba wati Burusiya na Ukraine intambara Burusiya na Ukraine buriya natwe biba tubabaza iyo twumva cyane cyane iyo turabazi hari ahantu hose ahenshi buriya turahazi buriya ntabwo mu Rwanda mbese abarusiya n'aba Ukraine ni abantu b'abavandimwe ni abantu bamwe kabisa cyeze ni abantu bamwe ntabwo wapfa kubatandukanya uzi ko rurasi hagati y'abarusiya n'aba Ukraine reka da baraturengeje yeze bararengeje rurasi hagati y'abanyarwanda n'abarundi abarusiya ushobora gusanga udafite umugore mu Ukraine afite umugabo w'umwikereniye none n'abakuru babo bari umuntu wabo bari mbese ni bamwe urebye ni bamwe icyo ni kimwe icyo ni kimwe rero navuga ngarutse kuri icyo iyo numvise ni urugero ati yenda twize iriya mu Burusi kuko ngo umuntu wahize amerewe nabi bimeze gutya ageze gutya yego ntabwo ari bo bonyine bamererwa nabi hari n'abandi n'umunyarwanda uwo ari wese wamererwa nabi wakumva yuko ibyo bintu bikubabaje ariko none ikirenze huna none ni uko ari n'umujene ari mu muto w'umujyambere bagombye kuba n'ubwo ibyo byose ibyo bibazo yagize iyo ngiyo niba ageze mu gihugu njye harabonajyaga mbona hari igihe abanyafurika rimwe na rimwe bibeshya akagenda akiga akagera gute akanarangiza akavuga ati ngiye kuba ahangana hongiye kuba sinzibagira umwetiyopiye twigeze kuba twiganaga yabonye mugenzi we yari arangije na dogitora aho na mugenzi we wari wararangije yanga gutaha ariko birangije bituruna nabi babibi atangira kuba nawe we ni wa muntu homulesi none ngena namubaje rwose umwetiyopiye nsiga yitwaga bebe ntabaza kwesura mwene wanyu ibibazo afite n'ibi uzi ukuntu yansubije yari amwe ngo rega
Osimbizi ngo niba ubuzima nka buriya muri Ethiopia arabubuze. Urabyumva? Ha, ati kuba kutagera aho bakomera kuri ati buriya muri Ethiopia yarabibuze se. Kugira ubuzima nka buriya muri Ethiopia arabubuze. Ibyo bishatse kuvuga iki rero? Iyo wabonaga umunyafurika wagize ikibazo nk'icyo ngicyo nawe uhita bahita baratubwira abanyafurika tudore uko mumeze none yari n'umunyarwanda none urushaho kuba konserni batidore abanyarwanda ni ukuvuga ngo iyo imaji ikugaruka ikagaruka aho byanze bakunze nicyo nashaka kuvuga rero natwe hano hari abantu benshi bize mu Rusiya benshi rwose benshi hari nabo ntazi hari n'abakuze kundusha sinanjye ari abankuze kurusha ni benshi cyane kumva rero ngo umuntu uze mu Rusiya wa mbere ni arasabiriza icyo kintu ntabwo byagenze gute n'ikindi kirushijeho abanzi none n'ababyeyi be numva birancanze simbyumve neza rero ikintu numva byayo byose ntihari ababyeyi batabasha kugira icyo bamumurira ntabwo mbizi neza ariko abantu bagize icyo bashobora gukora bashobora kumumarira kugira ngo situasiyo arimo ayivemo mbona cyakora hanyuma wowe nk'umuntu mukuru nk'umuntu w'intelektuweri ubona mu by'ukuri nkabona ibitekerezo nagize by the way ngira ngo wenda naza twasi kugira tubiganira ubona akwiye gukorerwa iki urumva bitewe n'ibibazo uzi yagiye ahura nabyo ukaba ubona nawe uko ameze akanya ari nk'ubufasha bw'ingenzi ugiye kumufasha wamumarira iki okay urakoze buriya ikintu cya mbere na mbere buriya umuntu aba akeneye ni kumekinga shuwa niba ubuzima bwe bumeze neza ubuzima bwe mu kumera neza ntabwo ari imitambuze igenda y'imibereho mibi ni ukumenya ngo ese nyine iyo ndwara yarakize neza yagize kuko niyo nyirabayazana y'ibyo byose kuko iyo umuntu ari disabled cyangwa se atari apt atari apt physically and intellectually aba ari ikibazo ngo ntabwo ashobora gutanga umusaruro icya mbere gikenewe numva ni ukumekinga shuwa yuko twabitenda nk'ubumuga niko yari kumwe nabivuga ubumuga doko yaba yaragize cyangwa se iyo defo yarakize neza ku buryo ashobora kuba apt mu gukora ndumva icyo ni cyo cya mbere iyo tape ya mbere icyo ni cyo cy'ingenzi ashobora yuko ari fit kurera uburyo byakorwa yenda nibyo ntazi neza uburyo byakorwamo ariko ni icyo ngicyo gikurikiyeho rero hakaba ari ibintu byo gusapotinga yenda uburyo ubu se n'icyo yakora kugira ngo abashe kwibeshaho kugira ngo agaruke mu buzima bwanyabwo ibintu bijya ngibyo byumvikana hakenewe nka rehabilitation akaba yajya muri rehab akitabwaho niba ari ubwo burwayi bwo mu mutwe yagize runaka akora ko bwakize niba ari izo nzoga akabaho uburyo zagabanywa agasubirwa ku murongo hanyuma ibintu byo kumufasha nabyo bikaziraho kuko nawe ari ku muhanda n'umwambaro agira n'umwe niwe ahoramo hanyuma Dr. Fideli sinzi niba ugiye kudufasha kuba twagira ko ku babyeyi babona yaba mu byo kubakontakita kuri telefone twazanabagiraho rwose tukabaganiriza tukaba twareba ubundi bubona byagenze gute yaratereranywe yarabonaniye uburwayi se nibwo bwatumye agenda gutyo n'ibisi bizaduha amakuru yimbitse binatume n'abashobora kuba bafasha bona mu buryo bwo kuba yahindura ubuzima byaborohera numva sibona mbere yuko tunasoza sinzi n'ibindi bitekerezo wenda washobora kuba wadusikunda telefone mudazifite ntabwo nzi aho batuye ariko ndumva kuri telefone byose byakundika ikindi ubufasha ubwo aribwo bwose umuntu ashoboye gutanga ndi disponibule
icyo ngicyo ibyo navuze ni ibyo ngicyo ndoba ntabisubiramo mu buryo bwo kumufasha kugira ngo tumenye niba ari fit kuko ntago ntekereza ko adizavinga gusa biza kamwe n'umusore ufite imyaka 33 n'ubumenyi ndumva atadizavinga kugira ngo gusabire so kugira ngo ubuzima bwe bucinjinge cyangwa buhindutse ndumva ari aho umuntu yahera nta n'ibindi bikazagenda bikurikiraho kimwe mu ntego zatumye uyu munsi nifuza ko tunaganira mu by'ukuri nifuzaga ko twakubona nk'umuntu n'ubundi wamufashije ariko nk'umuntu twizeye ko twanyuraho kugira ngo ibyo byose twizere ko bizabaho yaba kumusubiza muri rehab yaba no kumufasha byibuze mu buzima abari mu bubi bw'aka kanya akaba ari ufite uburyo yitaweho akabona uwo mwenda akagira gute mu gihe dutegereje igisubizo kirambye nizera ko Fidele yatubera umuyoboro mwiza wo kuba wenda abantu bamunyuraho nadukundi atoza gusiga contact zabo hasi ku buryo bishobora kuba nk'aho yaduhedinga tukaba twafasha abona gusura mu buzima ubuzima ese undi Dr Fidele ari undi mu Nyarwanda umwe mu bagiye kwiga muri Rasha ugize ugira ibibazo nk'ibyo ngibyo wenda nawe akaba asa iyo yaba yarasigaye hariya wenda bikaba bitaragenze neza cyangwa ukaba yaragarutse hano nawe ukaba ubuzima butameze neza ari undi byabayeho nkabona hari abandi bari bandi imbere babiri rwose ndabibuka n'abagize ibibazo nkagira bya boma ariko ntabwo nigeze amenya amakuru yabo baraje rwose babiri bagize ibibazo bagarutse ino ariko nta makuru yabo nshize igihe kinini byabaye rwose nkigera nko muri 1992 baragarutse ariko ntabwo nyuma nsigeze amenya amakuru urazi kudukundira rero nta kibazo rwose nabuze ko ubufasha bwose bushoboka ndi kure yo kubutanga reka tugushimire cyane imana ishimwe cyane kuba twakubonye imana ishimwe cyane kuba twakubonye nk'umuntu byibuze ufite adresse ifatika ushobora kudufasha kugira ngo abifuje gufasha mbona kuko nabonye ari benshi babidusabye yaba mu makomenti banyandikiye yaba no kuri watsapu avuga ati dushaka umuntu twizeye ko byibuze watubera nk'umutwe wo kugira ngo ayobore iki kintu tube twafasha mbona ubumenyi afite ubwo yaronse mu mashuri ndetse n'ubwo buhanga gifite we bwagira akamaro abandi banyarwanda ariko ntitumutakaze nk'igihugu kuko twaba duhombye muri rusange bityo rero ndagushimira cyane kuba uduhaye uyu mwanya ndetse twadufatikanye imana nidufashe tuzaganiriza n'ababyeyi babona n'abadukurikira rero ndabashimiye cyane mukomeze muduhe ibitekerezo ndetse iyo nzira yo kuba twagira uburyo ki twafasha mbona nayo Dr Fidele aragenda abidufashamo nimero ye turishyira hasi byose uko byagenda kose ni umuntu twizeye ko bizagenda neza Dr Fidele dusoza nta message wenda wasigira yaba abajene abajya kwiga muri Rasha cyangwa se message igenewe abantu muri sosiyete muri rusange wenda tugasoza murakoze icyo nakongeraho nuko ubufasha nabwemeye nta kibazo rwose nitayari yo kubutanga ikindi yenda mesaje iri yihariye byabaye kuri bona n'undi wese byamubaho gusa iyihari guma nyine azajya abera isomo n'abandi bajya mbere b'abajene kuko buriya uko twitwara imyitwarire yacu kenshi ni idetamininga cyangwa ni idetermina awa fiyuca notre avenir rero kandi nizera ko buri muntu wese ahava akagera aba yifuza ibyiza iterambere ntabwo umuntu yifuza kugira za buraya kujya kwiga ngo birangire yenda akwiye kuba n'imandiya umusabiriza ni ibintu biba biteye isoni gukoza soni rwose ntekereza ko ni ibintu byo kwirindwa uko bishoboka kose bikwiye kwirindwa uko bishoboka kose kuko ndumva umuyobozi w'igihugu anabivuga ngo ari his excellency
nigeze kwikomoza avuga ati heze umuntu akore kilometero 12 ngahe ajya gushakisha ibiyobyabwenge si kandi mu Rwanda n'abisizi biba bihari bivuze ngo kunda abantu bagiye ngiyo yose kantarange ari ubumenyi abantu bagiye gushaka ko hari waburi yongiyo hiri yongiyo ndabutari hano mu gihugu rero abara nyine abari ibintu babaje kumva nyine umuntu abantu bagiye yongiyo bakagenda bagatandukira bakajya mu bindi bitandukanye n'ibyabajyanye rero kenshi birangira na bitanga umusaruro utari mwiza so abadukurikira rero babajene arabariyo baragizeyo deja abashaka kujyayo byakagombye kuba isomo kugira ngo bitume abantu bazajye rero kubitwararika bakitwaramo neza kugira ngo bigende neza nuko bimeze ntabwo ari muri rashaka gusa abajya i Burayi abajya muri Amerika hose bashobora guhura n'ibibazo nk'ibyo byose bikabagurira ariko no kumenya ikiba cyabajyanye kuko abantu banumve ko kujya muri abiga atari mu ijuru ngo ubuzima wahindutse burundu n'ubundi wagiye ugagaruka ugasanga mu buzima nk'uwurabuse utabicunze neza bishimire cyane Dr. Fidele ubwo twaganiraga tugiye gutangira ikiganiro ngo twe tukibona nimero z'ababyeyi babona tugiye kubikurikirana namwe mudufashe kugira ngo byanga bikunze n'umujene wacu ni tumuhombe Dr. Fidele tugushimiye cyane murakoze cyane Jado ndabashimiye hamwe n'abadukurikiye abadukurikiye abakoze subscribe ndetse n'abatarabikora mwese nicyo gikina ngo mukore tuzuze umuryango mugari mukomeze kugwe neza Rija do twishime ndetse kuri kamera kumwe na Emilie bye bye